nuko dutangiye. Dashim aka Dash ubwenge. Dashim, Dash ndetse na ubwenge. Aya ni amazina y'umusore w'umuhanga cyane u Rwanda rutunze nk'umutungo ukomeye cyane mu kwigisha imbaga y'ikiremwa muntu, cyane mu kiganiro cyakunzwe n'abatari bake, ijambo ryahindura ubuzima. Ikiganiro kiba gikubiyemo amagambo y'ubwenge ndetse aryoheye amatwi, aba yarasizwe cyangwa se akavugwa n'abantu babaye ibirangirire ndetse n'abakiri ibirangirire munsi y'ijuru. Dore akarushyo noneho k'ijwi rye ritangaje kandi rituje, ijwi wumva rikaguguma mu matwi maze bigatuma wifuza ko ryahora mu matwi yawe iteka. Ubwo arivugira ati, ntukitege ko umuntu akora ibyiza bipfundikiye 100%. Niba hari ibyiza ubonye ku muntu bikaba ari 60%, akagira n'ibindi bibi akora 40%, kuki ubuzima bwawe nawe bushingira kuri ya 40%. Ariko se waba wifuza gusogongera ku gacuma k'umuzingo twaguteguriye kuri Dashim? Reka kuvumba yo wengewe maze kandi subscribe kuri uyu muyoboro wacu wa YouTube, maze wiyemeze kuba umugenerwa w'ikorwa wacu kugira ngo ibiganiro byinshi dukora bitazajya bigucika, ahubwo ujye ubana natwe. Nk'ibisanzwe ngende Obedi Irugwiro, uhawe ikaze. Ubundi amazina y'inyakuri yiswe n'ababyeyi be ni Dushimimana Jean de Dieu, gusa aya mazina agaherekezwa n'akandi kazina ka ubwenge yiswe na se akiri uruhinja kubera imyitwarire ye itangaje yigeze mu buhinja bwe. Dore uko byagenze kugira ngo aka kazina ke ubwenge kamuhame. Ntidusigane. Dushimimana Jean de Dieu ubwo yari agahinja, mama yakundaga kugasiga agiye ku kazi, akana nako kagatuza gategereje mama wako ngo ave ku kazi. Maze mama wako yataha avuye ku kazi, ageze hafi y'iwabo kataramukubita amaso kagahera ko kakarira. Kaje kubigera kenshi bituma se akitegereza, maze aravuga ati, nkwise ubwenge. Gusa ngo ubwo yakuraga agasanga iri zina ririho ndetse yararyiswe n'umubyeyi we w'umugabo, byamuteye gukora cyane kugira ngo atazakorwa n'ikimwaro umunsi izina zaba atari ryo muntu. Yaje kwihatira gusoma ibitabo cyane, asoma ibitabo n'agatabo, maze ubwenge akomeza kuba ubwenge. Mbese ubundi Dushimimana Jean de Dieu ni muntu ki? Mbese ubundi yaje guhinduka ikirangire mu rwa Gasabo ate? Kari mu kiganiro mu buryo burambuye. Ubundi Dushimimana Jean de Dieu yavukiye mu cyahoze ari Kibuye, kuri ubu ni mu karere ka Karongi. Yiga amashuri ye abanza ayo twita primaire kuri École Primaire rwa Muramira, ayisumbuye ayiga muri École Secondaire de Gasenyi. Yaje gukomeza muri kaminuza ayikomereza muri Institut Catholique de Kabwayi mu ishami ry'itangazamakuru, gusa aza guhiga igice kimwe, ikindi gice agikomereza muri Christian University. Gusa umubyara yitwa Vuguziga Abel, wamwibarutse cyangwa se mama we akitwa Mukandori Rachel. Ubundi Dushimimana Jean de Dieu ni imfura mu bana bane bavukana, akaba ari umwishywa w'umuhanzi wari waragafashe cyane mu bihe byo hambere, Bizimana Roti, mu ndirimbo yahitinze cyane kandi izwi cyane n'abatari bake yitwa Nsigaye ndi umuzungu, nsigaye nitwa Patro. Dashime ntiyari kwiburira ku nganzo ya nyirarume, kuko nawe uhereye mu mwaka w'2011 yatangiye gusona indirimbo zirimo Agasaro ka Mama, Bakunda umurambo, Kure n'imunda, Mabukwe yakoranye na Uncle Austin, ndetse n'iyitwa Memuke Ndamuke, azi kuririmba mu njyana ya Afrobeat.
dore igitangaje kuri Dashim, mu gihe abandi bizihiza isabukuru inshuro imwe mu mwaka, we ayizihiza inshuro ebyiri mu mwaka. Ubundi Dashim yavutse tariki ya 18 z'ukwezi kwa gatanu umwaka w'1991, gusa ubwo yafatirwaga ibyangombwa yabifatiwe na se umubyara, maze ise yandikisha ko yavutse ku itariki ya 15 z'ukwezi kwa gatatu umwaka w'1991. Iyi akaba ariyo mpamvu yizihiza isabukuru y'amavuko inshuro ebyiri mu mwaka. Ubwo Dushimimana Jean Dodier yari umunyeshuri ngo yakinanaga n'umukinnyi w'umunyamahanga bagakinana umupira w'amaguru. Ubwo abo bakinanaga bagenzi be bamwakoraga Dashim nk'izina bakase kuri Dushimimana, maze uwo munyamahanga kuvuga Dashim bikamunanira akivugira Dashim, birangira ariryo zina ribaye icyamamare. Ubundi nyuma yo kurangiza kaminuza, izina Dashim ryashakaga gukura rikaguka ndetse rikamenyekana. Dashim yabyerekanaga asohora indirimbo nk'uko twabibabwiye haruguru. Nyuma yaje kubivamo, ndavuga ibi bijyanye n'ubuhanzi. Mu mwaka w'2014 nibwo yaje kwinjira mu itangazamakuru, dore ko ari nabyo yari yarize muri kaminuza. Bitangira akorera ku gitangazamakuru cyandika, anakorera no kuri Flash. Aha kuri Flash Dashim yahakoraga mu gisata cy'imyidagaduro. Nyuma yaho Dashim yavuye kuri Flash FM yerekeza kuri Radio 1, ahakorera icyarimwe no kuri BTN mu kiganiro Stargate, ari nacyo yahereyemo ubufasha witwa Abayo Yvette Sandrine amwinjiza muri icyo kiganiro yakoraga, bakajya bakorana. Dashim yaje kugaruka kuri City Radio, naho yarakoze mu gihe cyashize, maze aho kuri City Radio ahazana ikiganiro cyitwa Inzu y'Ibitabo, cyari gikubiyemo ibice byinshi, cyane cyane igice cyaje gutuma izina rye ritangira kuba ikimenya bose, ni icyitwa Ijambo ryahindura ubuzima. Ikiganiro kandi ushobora kuba wasanga no ku muyoboro we wa YouTube Dash TV. Mu mwaka w'2022 Dashim yaje gusezera kuri City Radio, maze ajya kuri Fine FM ahakomezanya cya kiganiro cye Inzu y'Ibitabo. Ngurwo urugendo mu itangazamakuru rwa Dashim. In the meantime, let me request a representative from Star Gold to join us on stage to award the next category. Yes, thank you very much. Iyi ni award y'umwaka muri Service Excellence Award, ikiganiro Inzu y'Ibitabo cyatwaye award. Mwarakoze cyane gushyigikira Inzu y'Ibitabo. Mbere na mbere nashimira Imana kubera iyi award, hanyuma nashimira abantu mwese mwatoye ikiganiro cyanyu, ikiganiro cyacu Inzu y'Ibitabo. Ikindi kintu gitangaje kuri Dashim, ngo impano ye ntigarukira kuri mikoro gusa, ngobwo ngafite n'izindi mpano zitangaje kandi zitandukanye, zirimo kwandika ibitabo, guhanura, kwandika indirimbo, kuririmba ndetse n'izindi zitandukanye. Gusa ngo hari ikiyobyabwenge cyamusajije, icyo nta kindi ni ibitabo, ari naho avoma ubumenyi bwinshi bugiye butandukanye yifashisha aduhereza ibiganiro byiza kandi biteguye neza, cyane cyane icyo twakunze turi benshi, ijambo ryahindura ubuzima. Aka kagabo kasajijwe n'ibitabo, ikiyobyabwenge cyako gikomeye n'ibitabo. Dore impamvu ikugaragaza ko Dashim yanyuze imitima ya benshi mu bamwihebeye. Dashim ahora ahabwa ibishushanyo biriho ifoto ye byashushanyijwe n'abantu, maze abo bantu bakabimuzanira nk'impano kugira ngo bamushimishe ndetse bamushimire kubw'ibiganiro byinshi ajya akora bikabafasha. Turagushimiye cyane wowe twabanye. Nk'ibisanzwe wari kumwe nanjye Obedi Rugwiro. Wowe wakanze subscribe turagushimiye cyane by'umwihariko. Wowe wanditse comment, wowe wakanze like, wowe washarinze video yacu.
Imana ikomeze kuguha umugisha.